Isaa 12 z'umugoroba ziruzuye. Reka tubabwire ko twinjiye mu kiganiro Soma Dusome Bibiliya. Tugiye gusoma Itangiriro igice cya 34 kigizwe n'imirongo 31. Reka nshimire mwese dukomeje gufatanya gusoma iyi Bibiliya. Umutwe w'iki gice uragira uti: Shekemu akinda Dina umukobwa wa Yakobo. Umurongo wa mbere: Dina umukobwa wa Leya uwo yabyaranye na Yakobo arasohoka ajya kugenderera abakobwa bo muri icyo gihugu. Umurongo wa kabiri: Shekemu mwene Hamori umuhivi umutware mukuru w'icyo gihugu aramubona, aramwenda, araryamana nawe, aramukinda. Umurongo wa gatatu: amarira umutima kuri Dina umukobwa wa Yakobo, aramukunda, amubwira neza. Umurongo wa kane: Shekemu abwira se Hamori ati: nsabira uyu mukobwa. Umurongo wa gatanu: Yakobo yumva yuko Shekemu yononye Dina umukobwa we. Abahungu be bari mu matungo mu rwuri, Yakobo araceceka ageza aho baziye. Gatandatu: Hamori se wa Shekemu aragenda ngo ajye kujya inama na Yakobo. Karindwi: bene Yakobo babyumvise bava mu rwuri barataha, barababara kandi bararakara cyane, kuko yakoreye ikizira mu Bisirayeli, ari cyo kuryamana n'umukobwa wa Yakobo bidakwiriye gukorwa. Umunani: Hamori ajya inama nabo ati: umutima w'umuhungu wanjye Shekemu wigombye umukobwa wanyu, ndabinginze mumushyingire. Icyenda: kandi mumushyingirane natwe, mudushyingire abakobwa banyu, namwe murongora abakobwa bacu. 10: kandi muzaturana natwe, igihugu kizaba imbere yanyu ngo mujye aho mushaka, mugituremo, mugitundemo, mukironkemo ibintu. 11: Shekemu abwira se wa Dina na basaza bati: mbagirireho umugisha, icyo muzanca cyose nzakibaha. 12: inkwano n'impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatse, ariko mukingira uwo mukobwa. Basaza ba Dina bicisha Shekemu nabe uburiganya. 13: bene Yakobo basubizanya uburiganya Shekemu na Hamori se, kuko yononye Dina mushiki wabo. Baramubwira bati: ntitwabasha gushyingira mushiki wacu umuntu utakebwe, kuko ibyo byadutera isoni. 15: icyatumye twemera ibyo ni kimwe gusa, kuko muba nkatwe, ngo umugabo wese wo muri mwe akebwe. 16: niho tuzabashyingira abakobwa bacu, tukarongora abakobwa banyu, tugaturana, tukaba ubwoko bumwe. 17: ariko nimutatwumvira ngo mukebwe, tuzajyana umukobwa wacu twigendere. 18: amagambo yabo anezeza Hamori na Shekemu mwene Hamori. 19: uwo muhungu ntiyatindiganya kubikora, kuko yanezererwaga umukobwa wa Yakobo, kandi Shekemu yari afite icyubahiro kiruta icy'ab'inzu ya se bose. 20: Hamori na Shekemu umuhungu we bajya mu marembo y'umudugudu wabo, bajya inama n'abagabo bo mu mudugudu bati: 21: abo bantu ntibashaka kurwana natwe, nuko bature mu gihugu bagitundemo, kuko igihugu ari kigari bagikwirwamo, turongora abakobwa babo tubashyingire abacu. 22: ariko icyatuma batwumvira bakemera guturana natwe tukaba ubwoko bumwe ni iki gusa, nuko umugabo wese wo muri twe akebwa nk'uko bo bakebwe. 23: mbese inka zabo n'ibintu byabo n'amatungo yabo yose ntibizaba ibyacu, tubemerere gusa, nabo bazaturana natwe. 24: Hamori na Shekemu umuhungu we bumvirwa n'abavaga mu irembo ry'umudugudu wabo bose, umugabo wese arakebwa, uwavaga mu irembo ry'umudugudu wabo wese. 25: maze ku munsi wa gatatu barushijeho kubabara, bene Yakobo babiri Simiyoni na Lewi basaza ba Dina benda inkota zabo, batera umudugudu gitunguro, bica abagabo bo muri wo bose, bicisha Hamori na Shekemu umuhungu we inkota, bakura Dina mu nzu ya Shekemu baragenda. 27: bene Yakobo bacuza intumbi, basahura mu mudugudu, babahora konona mushiki wabo. 28: banyaga imikumbi yabo n'amashyo yabo n'indogobe zabo n'ibintu byari mu midugudu n'ibyo mu gasozi. 29: banyaga ubutunzi bwabo bwose, bafata mpiri abana babo bose n'abagore babo n'ibyari mu mazu yabo byose. 30: maze Yakobo abwira Simiyoni na Lewi ati: mumpagaritse umutima, kuko mutumye nanga urunuka na bene igihugu, Abanyakanani n'Abaferizi, kandi umubare wacu ari muke, bazaterana bose bantere, nanjye nzarimbukana n'inzu yanjye. 31: baramubaza bati: bikwiriye ko agirira mushiki wacu atyo, nkaho yari maraya? Aho niho dusoreje igice cya 34. Soma Dusome Bibiliya. Uyu munsi rero mugire umugoroba mwiza, turabakunda cyane.